Esa shimwe bene data nongiye kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu kandi nange mwese mbifuriza umwaka mushya muhire 2024 uzababera umwaka mwiza umwaka wo gusubizwa umwaka w'imigisha ku byo muzaba mwerekeje amaboko yose kumwe na Pasteur Leopold aba tugiye gukomeza ku byanditswe byera ijambo ry'Imana ni mu itangiriro ibice bibiri geza mu bice bitanu hanyuma no mu butumwa bwiza bwaruka ibice bibiri nkuko rero twabibonye jo dutangirana n'iki gitabo cy'itangiriro hano mu bice bibiri ijambo ry'Imana yongera kutwereka uburyo Imana yaremye Adamu na Eva ubwo yabashyiraga mu ngobyi ya Edeni. Hano Bibiliya itubwira neza ko Imana imaze kurema ibintu byose muri iyi mirongo ibanza ngo ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa. Ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko ari wo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Amen. Hano Imana imaze kurema ibintu byose biri ku isi ibona ko ari byiza ko irema umuntu imushyira muri Edeni Adamu imushyira muri Edeni imaze kumushyira muri Edeni hano muri iki gice cya kabiri umurongo wa kane kumanura ibona ko atari byiza ko akomeza kuba wenyine biravuga ngo yamuremeye umufasha umukwiriye kugira ngo amufashe kumanajinga no gukora umurimo yari mutoranyirije ubwo yamushyiraga muri Edeni. Hano iyo ugeze mu gice cya gatatu tubona uburyo inzoka yoheje Eva iramwoshya ajya ku giti Imana yari yaramubujije. Ku murongo wa gatandatu w'igice cya gatatu wavuze ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iby'igikundiro kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge asoroma ku mbuto zacyo arazijya ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazijya amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremamo ibicocero Imana idufashe cyane. Aha niho nkomoko y'icyaha ubwo bajyaga ku giti Imana yagize gute yari yarababujije Imana idufashe cyane. Ku gice ku murongo wa 22 baje kubona igihano w'igice cya gatatu hano mu itangiriro baje kubona igihano cy'uko batumviye Imana Imana ibavana muri Edeni ibashyira hanze y'ingobyi ya Edeni. Murongo wa 24 avuga ngo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo Imana idufashe cyane. Iyo bigeze mu gice cya kane tubona urubyaro rwa Adamu na Eva aho baje kubyara Kayini na Abeli. Igice cya kane kitubwira ayo makuru urubyaro rwa Adamu na Eva hanyuma nyuma yo kubyara Adamu na Eva kubyara Kayini na Abeli Kayini nawe aza kubyara agira urubyaro rwe uhere ku murongo wa 16 kugeza ku murongo waho wa 24. Hanyuma igice cya gatanu kitubwira urubyaro rwa Adamu
uburyo yabyaye abandi bana. Adamu arongera atwika umugore we inda abyara umuhungu amwita Seti. Ati nuko Imana incumbushije urundi rubyaro mu cyimbo cya Abeli. Hano Abeli yari amaze kwicwa n'umuvandimwe we Kayini. Amuhora ko yatambaga ibitambo bizima. Kuko Kayini yamwishe. Na Seti abyara umuhungu amwita Enoshi. Icyo gihe abantu batangira kwambaza izina ry'Uwiteka. Tubonamo urubyaro rwa Adamu uko rwagiye rukurikirana. Seti abyara Enoki, Enoki nawe abyara Kenani, Kenani kugenda igice cya gatanu cyose tubona abo twita abakurambere bacu uburyo bagiye babaho muri iki gice cya gatanu, hanyuma n'imyaka bagiye babaho ababaho imyaka myinshi, ndetse na Noa uburyo yavutse mu mirongo ihera muri iki gice cya gatanu. Nguko uko intangiriro by'abakurambere babayeho. Igice cya gatanu cyose kirabitwereka mu gitabo cy'itangiriro. Rero ndagira ngo ngaruke ngana ku musozo kuri iri jambo twasomye muri Luka ibice bibiri umurongo wa 52, yenda duhere 51 ngo amanukana nabo ajya i Nazareti agahora abumvira ibyo byose nyina abibika mu mutima we. Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Amen. Buri mumwe wese ndamwifuriza muri uyu mwaka dutangiye kubyiruka, gukura mu by'umwuka, gutera imbere mu by'umwuka, kandi haranira gushimwa n'Imana n'abantu. Aho waba uriho se ku isi, hirya no hino, mu kazi ukora, mu mibereho yawe ya buri munsi, mu muryango wawe, uzaharanire gukora ikintu gituma Imana ikwishimira. Ntuzapfushe umwanya wawe ubusa, ntuzapfushe igihe cyawe ubusa, ntuzapfushe ubutunzi bwawe ubusa cyangwa ibindi. Uzajye ubikora mu nyungu zo gushimwa n'Imana. Uzajye ubikora mu nyungu zituma Imana igira gute ikwishimira. Iyo Imana yakwishimiye ituma n'abantu bakwishimira, babo mukorana, babo musengana, babo mubana mu muryango barakwishimira, kuko Imana yabanje kugira gute kukwishimira. Mureke uyu mwaka dutangiye byose tubikore mu nyungu z'Imana, ntidukorere mu gihombo, ahubwo tubikore mu nyungu z'Imana zo kwamamaza ubutumwa bwiza, kandi twirinde icyatuma tujya kure y'Imana kugira ngo Imana izabashe kuduha umugisha muri byose. Nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu, gukora mu buryo butuma Imana itwishimira, Imana ibahereza umugisha, kandi bakomeze kugira umwaka mushya muhire. Amen.